There's nothing to show for it. Urakaza neza mu rubanza. Yo, yes, brother, asante sana kabisa ndagushimiye cyane. Abahano se mumeze fresh. Bameze neza. Ibyo ntago bikureba. Vuga amazina yawe rutangire. Nitwa Janti, ndi umunyarwenya mvuka mu Rwanda. Ikiro kurondogora. Nakubajije amazina yonyine. Ariko mama ngwa ibintu byinshi nari mvuze ko ubwo ari ibintu byinshi mvuze wagabanyije umushinga. Tini yeso koko. Ibya ushinzwe muri urubanza nibiguhama urajya n'umuntu. None se urubanza rutarimo mwavoka rutarimo urega ure uru urubanza nyabaki. Urusu urubanza rwo mwisi. Turi mu rubanza rw'ijuru. None se ubwo nibi mama murankatira imyaka ingahe? Nibiguha murajya mu muriro. Uri ko nyeneshe. Oya hano nta mikino ihari. What? Ko hari iminyandiko rota. Urubanza ruratangiye. Ese Imana wawe y'urwenya wayikoresheje iki? Ariko Mana reka tubeseri. Nawe ubwawe urabyivugiye ngo ni Imana y'urwenya. Ubwo se ikindi nyine nari gukora kitari gusetsa abantu ni iki? Gusengera abantu se? Wapi ibyo ntabwo byabikiwe urwenya. Icyaha cya mbere ushinjwa ni uko wakoresheje impano yawe ugasebya Imana. Ngo iki? Ubwo se ibyo bivuze ushingiye ku ki? You will move out of this house. We are in jail. Now go to Kundi Man. Imana yaremye isi n'ijuru. Irema inyamaswa. Irema ibintu byose biri ku isi. Irema natwe abantu. Murumva koko ibintu Imana yakoze bidahagije. Ariko ugasanga turi ku isi ngo ikore n'ibindi. Ngo Imana ngo ndashaka imodoka. Ngo ndashaka inzu. Ndashaka iki n'iki. Mwaretse Imana ikwiruhukira. Niba warasabye Imana ikintu ikaba itarakigu ntabwo yakwibagiwe inshuti yanjye nta nubwo yakwiremye ahubwo ushobora gusanga yiryamye iri kwiruhukira ariya shoni nari nayitwitse kabisa nanjye ndagutwika kubera ntabwo byari serebiya byari burage ni iki kigaragaza ko byari burage None se ntibigaragara. Icya mbere abantu barasetse. Icyo ni cyo kimenyetso cya mbere. Urumva? Washimishije abana b'abantu ubaza Imana yakuremye. Ariko se urinda uvuga ngo nababaje Imana. Urinda uvuga gutyo. Banzure umubare w'abantu b'Imana nasekeje. Nashimishije. Banzure umubare w'ubwoko bw'Imana tumye bwishime. Rero bwitange nagize. Ngiye nararaga nicaye ntekereza ikintu cyatuma ubwoko bw'Imana bwishime. Warangiza ukarenzaho ukambwira ngo cyaka ntangingo yakurengera ikindi cyawe ushinjwa ni uko utajya mu nzu y'Imana ngo usenge yego gitare narasengaga ariko ngewe yego koko byashoboka ko wasengaga ariko washishikarije abandi kutabikora wera rero ngiye reka mbabwize ukuri ngewe naretse kujya mu rusengero ntabwo nzasubirayo Kubera ko ngiye mu rusengero nkabona ukuntu abandi basenga nkabona ukuntu basenga barira bigaragura hasi mbona ngiye ntari gusenga mu buryo buhagije dore n'ibiriya nakubwira jya umenya gutandukanya ibintu bya burage by'urwenya ubitandukanye n'ibintu biri seri sibyo njyewe buri cyumweru najyaga gusenga sibyo biriya rwose nyine ni ibintu byo kugira ngo abantu baseke nahubwo ni njyewe buri cyumweru sinasibaga mu materaniro Biriya wavuze abantu bagera muri 500 barabikurikije bareka gusenga. Kubera iyo mpamvu ibyo byaha byabo byose birakubarwaho. Ariko hano harimo n'ihohoterwa. Ubwo se urumva ibyaha by'abantu 500 ngiye nabyikorera ndumwe. Nuko bimeze simburana nawe. Jesus Christ of Nazareth. Rero umva twumvikane sibyo nubwo uyoboye runo rubanza ye ntabwo wandenganya ngo mbyemeze. Ye ndi umunyarwanda mva mu Rwanda. Iyi nzu uburenganzira bwanjye urumva ntabwo wandenganya ngo mbyemere wambwira umurongo muri bibiliya wanditse ngo umuntu azikorere ibyaha bya bagenzi be bimujyeho uwo murongo muri bibiliya wawumbwira ko numva wigira nk'aho wasomaga bibiliya hari usoma se Yohana 11:35 ntihanditse ngo Yesu ararira muzi ikintu cyantangaje muri bibiliya Yesu yamaze imyaka 30 mu isi ariko yarinze asubira mu ijuru
nta mugore ashatse nta n'umukobwa wakundanye mwiza kandi disi murasanga muzi ko ari ubushake wapi buriya yeze akiye mwiza yakundaga kuragira intama ushobora kuba yaramaze imyaka igera nko mu icumi aragira intama kandi birumvikana nta kuntu wamara imyaka icumi aragira intama wabure na kamwe kagukandagiramo warakoze kuba umunyarwenya mwiza ngaho ugenda ukomereza impano yawe mu muriro haze mwanyu tumva umva maze mbabwire urashaka kuvuga iki njyewe n'ukuri reka mbabwize ukuri njyewe nakoraga komedi zirimo n'ubutumwa bwiza ntabwo muzi komedi nakoze zo kujya mu ijuru ntazo tuzi murakoze kureba iyo video kabisa nizeye ko ibashimishije mukomeze mudushyigikire ko musanzwe mubikora kuri subscribe mu sharing nyine iyo video yihereza abandi bantu nyine ubutumwa bwiza busakare reba n'izindi komedi zose imana ibahe umugisha mwana.